Munyemerere mbasuhuze kandi mba ikaze inshuti bakunze gukurikiye Patrice TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika genda uwera nkuko tubimenyereye mu biganiro bitandukanye bya Patrice TV. Hanyuma rero kuri uyu mugoroba mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu cya none, ntabwo mwari mukizi kuri Patrice TV, ariko kandi nibwo mugiye kukimenya mu kanya gato. Tugiye kwakira umutumirwa tugiye kubana mu kiganiro cyacu. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ni gishya, ntabwo mukimenyereye, cyitwa Isaha y'ubuzima bw'imyororokere kuri Patrice TV. Ni gishya rero nkuko tubibabwiye. Reka twakire umutumirwa yibwira abakurikiye Patrice TV, ubundi twembike mu kiganiro cyacu nyirizina. Turabasuje kandi tubaye ikaze. Nawe ndabasuje cyane kandi nsuje n'abadukurikiye. Nkuko rero bamaze kubivuga, kaba nitwa Anicet Nzabonimpa, ubundi ubusanzwe nkaba ndi umuganga, ariko nkaba ndi n'impuguke mu bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Tukaba rero tugomba gufatanya kugira ngo turebe ukuntu ubuzima bw'imyororokere twabuvuga ku Banyarwanda bose, ariko noneho twibanda ku ngimbi n'abangavu. Urakoze cyane. Mwe mukurikiye Patrice TV rero mwamubonye, ni Dr. Anicet Nzabonimpa yababwiye ko ari impuguke mu buzima bw'imyororokere, ni nayo mpamvu ariwe tugiye kubana nk'uko twari tumaze kubibabwira. Ikiganiro ni Isaha y'ubuzima bw'imyororokere kuri Patrice TV. Hanyuma rero twihuse mu kiganiro kuko urabibona ni ku mugoroba koko, tuganirira n'abadukurikiye kugira ngo tubafashe kunguka ndetse no kumenya byinshi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Hanyuma dokteri, tukavuga tuti ese iyo bavuze isaha y'ubuzima bw'imyororokere tuba dushatse kuvuga iki, kugira ngo nabo tugiye gutangirana iki kiganiro bamenye impamvu iki kiganiro cyitwa Isaha y'ubuzima bw'imyororokere. Nibyo koko, iyo tuvuze isaha y'ubuzima bw'imyororokere tuba dushaka kwibanda ku ngingo ebyiri. Icya mbere ni uko tugomba kuvuga tuti amakuru ku buzima bw'imyororokere arakenewe. Hashize igihe kinini abantu akenshi bafata amakuru ku buzima bw'imyororokere nk'amakuru aganirwa mu mfufu, abantu bakayavuga bari bonyine cyangwa se bari mu rungano gusa. Ariko byaje kugaragara ko iyo abantu bataganire ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ku mihindagurikire y'imibiri yabo, usanga noneho batamenya n'ibyononaho ko ubuzima bw'imyororokere bwabo ari bwo usanga rimwe na rimwe bukururira cyane cyane abakiri bato ibibazo byo kutamenya uko bitwara mu buzima. Ikindi rero cya kabiri ni uko guha abantu amakuru ku buzima bw'imyororokere bigomba gufatwa nka gahunda. Ka gahunda ni ukuvuga ngo ikaba igihe kizwi, ari nayo mpamvu twavuze tutereka tujye ikiganiro cy'isaha yose. Turavuga tuti isaha yose iminota 60 abantu babaganiriye, ariko noneho hakaba n'urubuga rwo gusangira ijambo, abantu bakabaza ibibazo, ariko noneho n'abantu bakaganira ku buryo bwimbitse, ku buryo aya makuru ubundi abantu bafataga nk'amakuru aganirwa mu mfufu cyangwa se atanavugwaho, usanga n'abantu kuyaganira bigorana cyane cyane mu ngo. Ahubwo turiho kuntu abantu bayaganira kandi badaciye ukubiri n'indangagaciro basanzwe bagenderaho. Anga ndashaka kuvuga indangagaciro z'umugabo, umugore, umusore, umukobwa w'umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi, ariko ndashaka kuvuga n'indangagaciro z'umukristo. Tuzi ko abanyarwanda benshi cyane basengera mu madini n'amatorero atandukanye, ariko usanga kugana ku buzima bw'imyororokere hari ukuntu bigomba kwigishwa kugira ngo wese abifate, ariko adatandukanyije n'imyemerere ye n'ukwizera kwe, cyane cyane ko bigeze kwa aya makuru usanga hari n'ukuntu abantu batayavugaho rumwe. Ugasanga umuntu ayavugaho rumwe na mugenzi we yengera ahantu hatandukanye. Cyangwa se kukunarizwe wenda batamu. Niyo mpamvu rero tuvuga tuti reka turi ukuntu aya makuru ku buzima bw'imyororokere abantu bajye basangira ijambo aho bari hose, abana, abakuru, abato, abagore, ndetse no tunashyikire cya cyifuzo cya Leta y'u Rwanda cy'uko mu muryango habaho gusangira ijambo, hakaba biganwa hagati y'umubyeyi n'umwana.
Urakoze cyane. Mwumvise rero impamvu y'iki kiganiro isaha y'ubuzima bw'imyororokere. Twasanze koko hari abenshi twavuga ngo ingimbi n'abangavu bagwa mu bibazo bitewe n'uko nta makuru baba bafite ku bijyanye n'ubuzima cyangwa se imihindagurikire y'imibiri yabo muri rusange. Rimwe na rimwe bigatera ibibazo bitandukanye, harimo gutwara inda zitateganyijwe ku bana b'abangavu, ndetse ibibazo ku ngimbi aho ushobora gusanga nk'umwana w'imyaka 15 cyangwa 14 ari umupapa bitewe n'uko atigeze agira umwanya wo kumenya amakuru ku buzima bw'imyororokere. Urakoze cyane docteur. Hanyuma rero tukabaza tuti ese n'ingamba kimwe abamuzanye kugira ngo urabizi koko nawe wahoze ubivuga uti amakuru y'ubuzima bw'imyororokere abantu bavuga ko bayavugira mu mfufu, niko niryo jambo banza numvaga ukoresha imfufu. Ese iyo uvuze imfufu ubushatse kuvuga ko ari amakuru ateye ate? Nibyo koko wenda reka tunabivuge uko bimeze. Icyo tuzanye mu ikiganiro ni iki? Muri ikiganiro tuzanyemo gusangira ijambo. Gusangira ijambo kubera ko iyo tuvuze amakuru ubuzaga bw'imyororokere, najya wenda nabigarukiyeho tuvuze ubuzaga bw'imyororokere, wenda twumva iki? Iyo tuvuze ubuzaga bw'imyororokere, tuba tuvuga imihindagurikire y'umubiri wa muntu kuva kivuka kugeza Imana imuhamagaye. Iyo mihindagurikire hari igihe cy'umwihariko umuntu agera mu kigero runaka, izo mpinduka zikaba nyinshi kandi imwe n'imwe zigakurura wenda n'ibyo umuntu yakwita ko ari nk'ibibazo umuntu yibaza ku izo mpinduka ziri kumubaho. Aha navuga iyo umuntu ageze nko ku myaka 10 kugenda yunukagera nko ku myaka 25, usanga icyo gihe kibaho impinduka nyinshi cyane, ariko izo mpinduka ugasanga zimwe ziba ku mubiri w'umuntu akagira ibintu wenda biza ku mubiri we bwa mbere atarasobanukiwe, noneho ugasanga kugira umuntu amenye uko abyitwaramo kuko ari ikibazo gikomeye. Aha ngaho tuvuga tuti rero reka turi kundi izo mpinduka twaziganiraho, ariko mu kuziganiraho dukureho ya kirazira abantu basanzwe bamenyereye bavuga ngo ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, cyane cyane rero ko wenda byerekeza ku myanya y'imyororokere cyangwa bikavuga ibintu byo kororoka, wenda abantu bakaba bajyana n'amagambo bakoresha usanga abantu bayavuga wenda batisanzuye rimwe, ndetse ugasanga n'abantu bavuga ngo ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ngo ni ibishitani. Aha ngaho niho tushaka kugira ngo turebe n'ayahe makuru abantu bakeneye, cyane cyane rura rubyiruko, ingimbi n'abangavu, bari abantu binjiye muri zira mpinduka zikomeye kandi ziranga ubuzima bwabo, cyane cyane ko buriya buzima babagezemo ni ikona ribavana mu cyiciro cyo cy'ikigero cy'abana, iryo kona rikabinjiza mu cyiciro cy'abantu bakuru. Ni ngombwa rero ko twabafasha kubaha amakuru nyayo yizewe kuri izo mpinduka ziba ku mibiri yabo, kuza bw'imyororokere muri rusange, ndetse no kugira ngo tugabanye n'ingaruka zimwe ziba iyo uzaga imyororokere butaganiriwe neza. Ndajya mvuge wenda muri make, hanze dukunda kuvuga ko usanga nk'ingimbi n'abangavu, iyo mvuze ingimbi n'abangavu maja kuvuga bari abasore n'abakobwa bari mu kigero cyo hagati y'imyaka 10 na 24. Abo ngabo rero koko nibo tubona bazampinduka, babamo ndetse n'ibice byinshi ku buryo n'amakuru umuntu abaha agomba kuyajyanisha n'ibyiciro barimo. Tubona nk'abana bakiri bato bari nko hagati y'imyaka 10 na 14, bari abari mu myaka y'amashuri abanza mu wa 4 mu wa 5 mu wa 6, aho usanga bariya koko bana navuga ko nta makuru bafite kubera imyaka barimo, kuko batabanaganirijwe, ndetse n'abantu bakuru akenshi bakavuga ngo abana ntibabaganiriza kuko wenda ngo biba bintu batabizi. Ariko noneho ugasanga hari n'ikindi cyiciro kisumbuyeho gato cy'abantu kuva ku myaka 15 kugera ku myaka 19, twafata ko ari abana bageze mu mashuri yisumbuye, kuva mu wa mbere wisumbuye kugeza abanyije amashuri yisumbuye. Bari abana abantu bakunda kuvuga ko bakunda kugira imyitwarire itari myiza, ndetse bakunda kuvuga ko banatwara inda cyane kuba kuri mpuza bitsina. Ariko no mu gihe cya COVID n'abantu bakunze kuvuga ko bari abana be mu kiriya kigero nabwo batubahiriza amabwiriza ya COVID-19. Aha niho tuvuga tutereka bari abana nabo bageze mu gihe cyo kwiga, banibaza ibibazo byinshi, imibiri yabo iri guhinduka gute, tuhaba amakuru nyayo yizewe atanzwe n'impuguke. Kandi none hatangiwe ku gitangazamakuru cya Kiliziya Gatolika,
ari no mu murongo w'iyobokamana. Turagera no ku cyiciro cy'ingimbi n'abangavu bageze mu myaka yisumbuye iri hejuru hagati y'imyaka 20 na 24, abangaba tubashyira mu cyiciro cy'abari abana bageze mu mashuri makuru muri za kaminuza. Abana nabo baba ari bakuru kuko iriya myaka yabo baba bageze mu myaka 20 n'indi, ndetse n'iteko wenda ry'u Rwanda hari bagirengeje imyaka 21 wenda bemeye ko bashobora no gushyingirwa. Ariko tujye mu gihe cy'ubuzaga imyororokere, usanga ari amakuru badafite cyangwa badafite bwa bunararibonye bwo kumenya uko bakwitwara kugira ngo babungabunge ubuzima bwabo, bamenye se baritwara gute, baririnda gutaba bashuka bashaka kubashora nko mu ngeso mbi, umubonano mpuzabitsina, kunywa ibiyobyabwenge, kubahohotera, ibintu nk'ibyo. Arono tuvuga tuti rero reka dushyireho uru rubuga. Uru rubuga ngiye narwita ko ari nk'ishuri tuzayadukora mu gihe cy'isaha, nk'uko umwana aho kagira igihe cyo kwiga akajya no kuruhuka, tuzadufata isaha tuvuge ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ingingo zitandukanye. Noneho tuvuge tuti wenda mu gihe cy'umwaka cyangwa cy'imyaka 2 Patrice TV izaba yatanze umusanzu mu gutanga amakuru ku buzima bw'imyororokere, kandi turebe ukuntu twakemura bimwe mu bibazo bigaragara hirya no hino ku buzima bw'imyororokere ku ngimbi n'abangavu ariko no ku bakuru. Dr. urakoze cyane, ariko kandi tukiri mu ntangiriro y'ikiganiro tuziko ababyeyi wenda bakera niko nabivuga, ubageranyije nabo ubu ngubu ubona bafite ubumenyi. Ese kandi nanone ikigenderewe ni ukwigisha abo bana no koko kumva. Ariko kandi tukaba tuzi ko hari n'ibindi bitangazamakuru cyangwa se imbuga nkoranyambaga nk'uko wari umaze kubivuga, cyangwa se abo bana babona amakuru atizewe. Urugero wenda naguha, hari nk'ukuntu wajyaga kumva nk'umwana aravuze ati njyewe bambwiye ko mfite ibiheri mu maso kandi n'inkuru y'imibonano mpuzabitsina ibiheri bizashira. Ese nk'ibyo ngibyo biba ari ukuri koko, cyangwa ni ya makuru atuma abana bayoba bikabashora mu busambanyi bibakururira bya bibazo twaze tugarukaho bijyanye n'inda zitateguwe? Nibyo koko, tugiye mu ntego y'iki kiganiro cyacu abantu twibandaho guha amakuru cyane cyane nizirangimbi n'abangavu. Kubera iki? Kubera impamvu ebyiri. Impamvu ya mbere ni uko bigaragara ko bariya abana bageze mu cya kigero ko kusanga bafite amakuru, ariko ayo makuru bafite akenshi ugasanga atari amakuru yizewe. Usanga ari amakuru bavana ku mbuga nkoranyambaga, ugasanga ni amakuru bavana hirya no hino mu rungano, ibyo dukunda kwitaho ni mu kigare, bakagenda ku kigare, ariko icyo kigare kikaba cyabaha amakuru atari yo, ahubwo nabo hagati yabo ko bagomeza bagana hagati yabo bakaba babeshyana. Ariho ni wumva bavuga ngo imibonano mpuzabitsina ivura ibiheri, bituma bagira amataye, bituma bataribwa mu gihe cy'imihango n'ibindi n'ibindi, bituma basa neza ngo bagakura vuba, ariko byose aba ari ukubeshya. Ariho tuzafata umwanya wo kubiva imuzingo tubisobanure, kuko bari abantu bo mu cya kigero babimenye. Ikindi nakongeraho ni uko usanga niyo tugiye ku ruhande rw'ababyeyi, usanga buriya ishuri rya mbere koko umuntu yigiramo ubuhanga n'ubumenyi butandukanye ni mu muryango. Umuryango mwarimu aba ari umubyeyi, ababyeyi bombi kandi umugabo n'umugore. Tukurikiye uko ibihe bigenda bisimburana, dusanga cyane cyane hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda umuryango nyarwanda wa kera koko wagira gukunda wigisha abana. Rimwe ababyeyi wenda bikaba byabananira, ariko bakitabaza ba nyirasenge na ba se wabo, ari naho usanga mu muco wo mu myaka nka 30-40 ishize umwana yajyaga igihe cyo koherezwa kwa nyirakuru cyangwa kwa nyirasenge kwa se wabo, kugira ngo ibyo umubyeyi wenda yatinye kumubwira uriya nawe azabimubwire. Ibi ngibi rwose ndajya nongeye mbishimangire, tubona ko abantu bagiye babaho mu myaka yashize babaga iwabo, ariko ntibererwe mu muryango wabo gusa, ahubwo umuryango mugari ukabarera cyane cyane aho kwa ba nyirakuru kwa basekuru cyangwa kwa nyirasenge na se wabo. Iyo urebye rero usanga iki gihe abantu uko bagenda batera imbere
mu kujijuka mu bumenyi n'ikoranabuhanga ariko ugasanga ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere ababyeyi baracyavuga ko nta bumenyi bafite nabo buhagije uretse undemeranwa nabo simenwa nabo kuko nari ndi umubyeyi kuko buryo ubumenyi bwa mbere ni iryo shuri umuntu aba yanyuzemo kuko umubyeyi wa none ufite imyaka 50 mu myaka 20 ishize nawe yari ingimbi cyangwa umwangavu kaba numva rero amakuru yagombye gutanga ayaha abana ni uguhera mbere na mbere naho uko yabayeho muri kira kigero ese yacyitwayemo neza ese nibahuyemo n'ibibazo yabitambutse ate ayo makuru ni amakuru y'ingenzi cyane umwana bakeneye kugira ngo amuhe amakuru azamufasha dukurikije na wa mugani w'ikinyarwanda uvuga ngo iwe ryagaragaye tiribarikisha isuka andashaka gukomoza ko niwe umubyeyi wenda yaragize nkaho asitara akagwa wenda akaba yatwara nk'inda atifuje akiri umwangavu abibwira umwana we nakombwira ibyabayeho none akabwira n'ukuntu yakwitwaramo kugira ngo uwo mwana ntazagwe mu ibyo byako ariko rero usanga icyo tuvuga hano usanga hirya no hino haba mu mijyi haba mu cyaro ababyeyi bavuga ko badafite uko batangiza ikiganiro cyo kuganiza abana kuzagwa imyororokere akavuga se ninjya kuvuga ibijyanye n'ibitsina ndabiheraye ese amagambo nkoresha nayaye aho koko ndemeranwa nabo hari amagambo amwe namwe kuko usanga avugwa hirya no hino ndetse abantu bakakoresha bigisha ariko akaba yavugwa wenda mu rungano koko kuko iyo bigeze mu bantu b'imyaka itandukanye umubyagana n'umwana koko hari amagambo amwe namwe usanga umuntu koko yayavuga ugasanga umuntu wenda ayakiriye nabi cyangwa ikaba byatuma n'icyo kiganiro kitagenda neza aha no tuvuga tutero mu iki kiganiro tuzareba ukuntu umuntu azakomeza gushimangira indangagaciro z'umunyarwanda z'umunyarwandakazi indangagaciro z'amadini n'amatoro dusengeramo noneho turebe ukuntu twajya twishubuza imyororokere tutateshutse kuwo murongo w'idini n'itorero w'indangagaciro z'umunyarwanda kandi turumva tuzabigeraho nidufatanya twese. Dr. urakoze cyane ku ncamake y'ikibazo twari twibajije ku bijyanye n'ababyeyi cyangwa se n'ubumenyi ababyeyi bafite ndetse n'urubyiruko muri rusange nk'uko turi kugaruka ku ngimbi n'abangavu cyane kuko aribo bahura n'ibyo bibazo cyane by'ihohoterwa bikabakururira bya bindi twavugaga byo gutwara inda zitateguwe cyangwa umuntu akabona akaba mu nshingano kandi akiri muto. Hanyuma rero tugitangira iki kiganiro twavuze ko ari intangiriro y'ikiganiro hari ingingo zimwe na zimwe tuzagenda tugarukaho muri ibi biganiro ari nazo twagira ngo tugarukeho muri aka kanya. Hanyuma twavuze ku bijyanye n'ingimbi n'abangavu na ntekereza ko ari cyo kiganiro cya mbere tukagira ngo mudufashe gatoya mu ncamake kugira ngo tumenye ese iyo bavuze ingimbi n'umwangavu wabivuzeho kare ariko kugira ngo n'abadukurikiye babashe kumenya bati iki cyiciro kiba kiri muri iki cyiciro iki cyiciro kiba kiri muri iki cyiciro kugira ngo n'ubutaha nituza uko ibiganiro bizagenda bitandukana abantu bajye babasha kumenya bati iki kiganiro tugiye kuganira kirimo icyiciro runaka. Murakoze. Nibyo koko iyo twitegereje tukareba neza ibijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kuko twavuze koko abantu bagenda banyura mu byiciro bitandukanye nk'uko uyu munsi twari turi gutangiza ikiganiro ikiganiro kizakurikira kizavuga by'umwihariko ku ngingo y'ubugimbi n'ubwangavu. Ubugimbi n'ubwangavu abantu bakunda wenda kubyumva ku buryo butandukanye rimwe ndetse abantu wenda bakisanzwa bivuga mu ndimi z'amahanga kunajya wenda mbigarucyo no mu ndimi z'amahanga ni byiciro bakunda kwita ngo ni puberté na adolescence cyangwa mu cyongereza bakavuga ni puberty and adolescence. Ibyo byiciro byombi bifite amazina abiri mu ndimi z'amahanga iyo tuyeze mu kinyarwanda ho izina dufite ni rimwe gusa kuko ni ubugimbi ku bahungu n'ubwangavu ku bakobwa. Tajya mbisobanure neza kuko abanyarwanda benshi ubu bari kujya mu ishuri barize mu kinyarwanda ubugimbi n'ubwangavu ni icyiciro gikomatanya zira bira byiciro nababwiye mu ndimi z'amahanga puberté na adolescence
cyangwa puberty and adolescence noneho ugasanga kuko tubibwirwa n'ishami ry'umuryango we mugihe ryita ku buzima ryashyize ibyo byiciro by'ingimbi n'abangavu ku myaka uhereye ku myaka 10 y'ubukure kugeza ku myaka 24. Iyo tugiye mu bijyanye rero n'ubuzima bwabo n'imihindagurikire y'imibiri yabo dusanga ubugimbi n'ubwangavu ari cya kigero abana babagezeho imibiri yabo itangira kugaragaza impinduka ku mibiri. Impinduka mbere nuko babageze mu gihe cyo gukura vuba bakabarebare bakaba nini ariko noneho muko ukura n'imibiri yabo igasa neza ndetse n'abahanga batubwira ko iyo umuntu ageze mu cya kigero atangira kujya n'impumuro ikurura abagenzi be akaba ari nabyo bituma wenda usanga abantu bajye mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu ko kusanga bakunda wenda no kuhura n'ibishuko byinshi kuko abantu bakuru baba batangiye kubona ko baba nuko batangiye gusa neza. Ikindi cya kabiri nuko imibiri yabo itangiye gukora imisemburo y'igitsina gore n'imisemburo y'igitsina gabo kandi iyo misemburo niyo koko izatuma aba bana bavamo ababyeyi b'ejo hazaza, umukobwa akavamo umugabo, umuhungu akazavamo umugore. Iyo misemburo niyo ituma haba byo haza ibyo kumera amabere, kumera ubwoya hirya no hino ku mubiri aho butari busanzwe nko mu maha ndetse no ku gitsina ndetse no mu gatuza ku bahungu. Ariko ukazasanga ibyo ngibyo bikurikiwe n'ibimenyetso nabwo navuga ko ari bikuru cyangwa ibimenyetso nyamukuru bigaragaza n'ubugimbi n'ubwangavu ari byo ku bakobwa tubona gutangira kujya mu mihango. Navuga ko icyo kimenyetso cyiza gishimangira koko ubwangavu ku mukobwa. Noneho ku muhungu ikimenyetso nacyo nyamukuru cyakoko atangira kwiroteraho nabyo bikagaragara ko nawe ubugimbi bwe bwamaze gufata bwahamye koko ari kwitegwa kujya mu kigero cy'abantu bakuru. Ibyo byose nibyo bitwereka ko ubugimbi n'ubwangavu ari igicoro gikoko gikomeye tugomba no gutanga amakuru menshi byizewe kandi asobanutse. Urakoze cyane dokteri, urakoze kudusobanurira. Wenda twavugaga tutireka turebera hamwe ibi biganiro, wenda tuzagenda tugarukaho kugira ngo niwumva uri muri icyo kigero uzavuge uti iki kiganiro uyu munsi kirandeba ni cyanjye. Hanyuma turabona ko tuzagaruka kandi ku kiganiro kijyanye n'imyanya myibarukiro n'akamaro kayo. Hanyuma se ibijyanye n'imyanya myibarukiro yo hari uburyo umuntu nyine ababyumva kwibaruka ariko ntaba afite ibisobanuro nyakubaha dokteri rwose. Hanyuma bavuze imyanya myibarukiro n'akamaro kayo mu ncamake kugira ngo turebere hamwe ibiganiro tuzagenda tugarukaho bizadufasha ndetse n'abakunzi ba Pacis TV kunguka ubumenyi nk'uko twabivuze muri isaha y'ubuzima bw'imyororokere. Imyanya myibarukiro nayivuga nkoresheje amagambo abiri. Ijambo rya mbere nuko imyanya myibarukiro ni igitsina cy'umuntu, nicyo cya mbere. Hari igitsina cy'umuhungu n'igitsina cy'umukobwa. Nkongera nkavuga ko imyanya myibarukiro noneho ari imyanya igaragara inyuma, kuko twavuze igitsina cy'umuhungu n'igitsina cy'umukobwa, ariko hakaba n'indi myanya itagaragara inyuma ibiri imbere mu mubiri ariko nayo ikorana na ya indi twavuze igaragara inyuma. Iyo myanya myibarukiro yombi ikazakora umurimo wo gutuma abantu babyara abandi. Muri make umuntu abantu bororoka cyangwa abantu babyara ariko bakoresha imyanya myibarukiro. Urakoze cyane. Hanyuma ikindi tuzarebera hamwe ni ikiganiro hagati y'ababyeyi n'abana, imyumvire n'imyitwarire ibangamira ubuzima bw'imyororokere mu muryango nyarwanda. Hanyuma ibyo byo tuzaba turi kugaruka ku bijyanye n'iki mu ncamake. Nibyo ko ahangaho turagira ngo tuzakangurire abagize umuryango bose, ababyeyi, umugabo n'umugore, bombi ntawe usigaye inyuma, n'abana muri rusange kuganira ku ngingo zose zireba umuryango ariko bakajya bashyiramo n'ingingo zijyanye n'ubuzima bw'imyororokere. Urakoze cyane. Hanyuma ikiganiro wenda kizakurikiraho ni ukijyanye n'ukwezi k'umugore cyangwa umukobwa. Se ukwezi k'umugore turabizi ka mezi abaho, hakaba ukwezi kwa mbere, kwa kabiri, kwa gatatu, twagera ku mezi 12 umwaka ukaburarangira. Ese umugore agira ukwezi kwihariye gute? Bitandukaniye hehe n'ayo mezi dusanzwe tuzi?
Nibyo uko icyo kiganiro kizabe kiganiro cyiza cyane kuko buriya ukwezi k'umugore cyangwa kwezi k'umukobwa ubundi tukunda kuvuga ko ari igihe kiri hagati y'umunsi wa mbere umukobwa cyangwa umugore yaboneyeho imihango n'umunsi wa mbere azaboneyeho imihango w'ukwezi gukurikira tukaba rero tuzabiva umuzingo tukabiganira neza tukareba ibice by'ukwezi k'umugore tukareba ndetse n'igihe cy'uburumbuke kiba gukwezi k'umugore nuko umuntu yakwitwara mu bihe bitandukanye by'ukwezi k'umugore harimo ndetse n'isuku ayagombye kugira muri cyaje wenda ari mu bihe runaka by'ukwezi k'umugore. Bivuze ngo umugore agira umwihariko agira ukwezi kwe gutandukanye na kuriya kwezi twari dusanzwe tuzi niba mbyumvise neza. Nibyo rwose buriya abagore n'abakobwa bagira ukwezi kubuza bw'imyororokere ariko twita ukwezi k'umugore cyangwa ukwezi k'umukobwa ukwezi akaba gutumaho kubashobora no kwibaruka kuko ukwezi kuba kugendeye nuko udusaba twa twintanga dukora intanga ngore zikazakura hakaza igihe cyo gusama noneho icyo gihe cyo gusama cyarangira noneho hakaza ikindi gihe gitegura n'ukwezi kuzakurikira muri macye kwiye kukurangiye kugaba utangiye kudutandukanya rero n'ukwezi kwa Mutarama Gashyantare Rwemugwe Mata ni kuri abantu benshi tuba tuzi nyine kuko amezi ya kalendari yagira iminsi 31 rimwe na 21 cyangwa 29 ariko ukwezi k'umugore cyangwa ukwezi k'umukobwa ko nta minsi runaka kugira kugira iminsi bitewe n'uko Imana yaremye umuntu ishobora kuba 28 30 35 20 se bitewe n'uko Imana yaremye umuntu wese. Urakoze cyane Dr. kudusobanurira twe twajyaga tugira ngo niri ya ndangaminsi tukibaza ni ko ntarabona ahantu indangaminsi yanditseho ngo kalendari y'umugore ubwo nyine byari binteye kumva mbihuje ariko ndumva ko bifite itandukaniro hanyuma tuzarebera hamwe kandi ibijyanye n'isuku mu gihe cy'imihango hanyuma nabwo tukagira tutese ni umwihariko turabizi ko n'ubusanzwe umuntu muzima akora isuku agakaraba akambara imyenda imeshe ese umwihariko waba uri muri iyo ngingo yo tuzarebera hamwe muri iyi saha y'ubuzima bw'imyororokere yo yaba yubakitsite isuku mu gihe cy'imihango buriya ni isuku ikomeye cyane ngira ngo n'abahanga mu buzima bw'umuntu batangiye kujya babiganiraho berekana ukundi isuku mu gihe cy'imihango hari ibikoresho bikenerwa biriya dukunda kwita ni za cotex zifata amaraso y'imihango ariko no hakaba n'isuku muri rusange isaba amazi yo koga isabune ndetse n'ukuntu umuntu ndetse yakora iyo suku bitewe n'igihe arimo cy'ukwezi kwe ndetse tukaba tugomba gukangurira abakobwa n'abagore ariko none by'umwihariko n'abagabo muri rusange ko bafasha bashiki babo n'abagore babo kugira ngo irasuka inozwe kuko inogejwe neza bituma uko umugore n'umukobwa akora imirimo yari yarateganyijwe gukora navuga akazi yakoraga ka buri munsi akakora neza by'iterambere ry'umuryango n'iry'igihugu bikihuta. Hanyuma rero twihuse kubera ko ndabona n'iminota nayo itatworoheye tuzarebera hamwe gusama no kwirinda gusama ibyo byo byaba bishatse kuvuga iki gusama no kwirinda gusama nibyo koko gusama no kwirinda gusama navuga ko ni ikiganiro cyiza cy'ingenzi kandi ku bantu bo mu byiciro bitandukanye ahanga abantu bakunda kuvuga ni ibyo kuboneza urubyaro ariko ubu ngubu mu mvugo zisobanutse tuvuga ko ari kwirinda gusama ndetse no kumenya uko umuntu yasama ibyo rero kubera iki kubera ko buriya turavuga tuti kwirinda gusama umuntu ashobora kubikora akurikije ibyo kwikurikirana ku mubiri we ndetse cyane cyane noneho ku ngimbi n'abangavu tukabakangurira cyane kwifata kuko nibyo bijyanye n'indangagaciro z'umunyarwanda n'umunyarwandakazi ndetse n'umukristo muri rusange ariko akaba ari nabwo buryo usanga butagira navuga ingaruka ku buzima bwa buri muntu ikintu tuba tugomba kugitindaho cyane anga tuba tugomba kwereka abantu koko ingaruka zishobora kuba igihe umuntu yabasamye inda akiri muto n'igihe umuntu yabateye inda akiri muto. Hanyuma turabona ko tuzaganira no kukijyanye n'indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina twebwe dukura batubwiraga ko iyo umuntu akoze imibonano mpuzabitsina idakingiye arwara sida ese ko mbona hano tuzaganira tuvuga ngo indwara tutavuze ngo indwara yandurira ese zaba ari nyinshi cyangwa se tuzareba kurimo nibyo koko indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina zimaze kuba nyinshi uko imyaka igenda izamuka zigenda ziyongera abahanga batubwira ko ziri kurenga 30 n'izindi izuro habamo koko
virusi itera sida ariko hakaba n'izindi ndwara zandura mu mibonano mpuzabitsina abantu bakunda kwita indwara z'imitezi ariko hakiyongeraho n'izindi zigenda zigaragara aha navuga k'izi ndwara abantu bakunda kwita ngo ni indwara z'umwijima uterwa na virusi za hepatite nazo burya zandura mu mibonano mpuzabitsina ndetse n'izindi zigenda zivuka ahangaha rero bikaba bigaragara ko izi ndwara z'abantu bagomba kuzitondera kuko mu iyi minsi biragaragara ko zigenda ziyongera kandi noneho mu byiciro byose by'abantu baba abakiri bato n'abakuze abantu bakaba bagomba kubwirwa kumenya amakuru uko bazirinda n'ukuntu bakwitwara kugira ngo bacane ukubiri n'izo ndwara. Hanyuma turabona igice kizakurikiraho tuzarebera hamwe ibiyobyabwenge mu rubyiruko. Hanyuma tukavuga tuti ese niba turi kuvuga isaha y'ubuzima bw'imyororokere tukaba tugeze mu biyobyabwenge mu rubyiruko, ese ibiyobyabwenge ni isaha y'ubuzima bw'imyororokere byaba bihuriye hehe? Ese byo tuzabirebaho tugamije iki muri urwo rwego? Nibyo koko iyo tuvuze urubyiruko ingimbi n'abangavu titwasiga ku ruhande ikoreshwa ibiyobyabwenge kuko biragaragara mu iyi minsi abasore n'abakobwa bageze mu myaka navuze usanga bari kwitabira kunywa ibisindisha ariko no bagakoresha n'ibiyobyabwenge bindi biyayura umutwe bitesha ubwenge kuko ibiyobyabwenge nk'uko tubisanga mu mabwiriza ya Minisiteri y'Ubuzima tubona baragiye bakora ndetse na liste y'ibiyobyabwenge bigaragara mu Rwanda n'abantu bashobora gukoresha rimwe na rimwe abantu bakaba banabikoresha batabizi kuko batari bazi ko ibiyobyabwenge ari ugasaba noneho birahari hari bi kandi noneho n'ikindi nuko usaba ko ibyo biyobyabwenge akenshi abantu babikoresheje banishora noneho mu byangiza bwozo bw'imyororokere bwabo kuko gukora imibonano mpuzabitsina ititeguwe ariko noneho bimwe mu biyobyabwenge bishobora gukoreshwa bakoresheje inshinge n'ibindi bikaba byanatuma abantu bandura zimwe muri za ndwara none twe dusaye tuzi ko zandura mu mibonano mpuzabitsina ariko bakabazi zabageraho zinyuze mu maraso cyangwa ndetse ukasanga urubyiruko rwakoresha ibiyobyabwenge kuko byagaragaye mu bushakashatsi bwagiye gukorwa hirya no hino ari rwo runitabira no gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye nk'uko mwabivuze. Urakoze cyane nshuti bakunzi mukurikiye Pacis TV. Turi kuri Pacis TV mu kiganiro n'isaha y'ubuzima bw'imyororokere. Nk'uko Pacis TV rero idahwema gutekereza ibyagirira umumaro inshuti zayo n'abanyarwanda muri rusange, turi kumwe na Dr. Anicet Nzabonimpa mu isaha y'ubuzima bw'imyororokere yabibabwiye n'inzobere mu buzima bw'imyororokere, aho turi kugaruka ku mpamvu y'iki kiganiro ndetse n'ingingo tuzibandaho mu biganiro bikurikira. Hanyuma tugeze ku yindi ngingo igira iti uburinganire n'ubwuzuzanye mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ese iyi ngingo yo izagaruka kuki mu magambo make? Nibyo iyo tuvuze uburinganire n'ubwuzuzanye abantu bakunda kumva wenda ko bigomba kuvugwa cyane cyane mu guteza imbere umugore cyangwa se bikabwirwa abagabo gusa, ariko uburinganire n'ubwuzuzanye nk'uko tubibona mu ihame ryabwo muri politiki y'uburinganire mu Rwanda bigaragara ko nk'uko baca umugani mu Kinyarwanda ngo igiti kigororwa kiri gito, abana guhera kuri abana cyane cyane b'ingimbi n'abangavu batangiye uko gusoreka no kuba inkumi bagomba gusobanukirwa uburenganzira bafite kugira ngo birinde ihohoterwa n'urikorewe amenye uko aho yakwitabaza. Ariko noneho tunarebe tunigishe abana bakiri bato bamenye kugira imyitwarire myiza yo kubana neza mu mahoro umusore n'umukobwa kugira ngo ejo hazaza bazabarena neza aho bazaba bari mu muryango barabaye umugabo n'umugore. Urakoze cyane Dr. Hanyuma turareba indi ngingo tuzagarukaho igira iti ibibazo bikunda kwibazwa ku buzima bw'imyororokere. Ibibazo bikunda kwibazwa ku buzima bw'imyororokere ni byinshi cyane kandi koko abantu barabyibaza. Angana navuga ko hari ibibazo by'umwihariko biba bijyanye na za mpinduka twavuze ku mibiri y'ingimbi n'abangavu muri cya kigero cyo hagati y'imyaka 10 na 24, ariko no muri rusange burya n'abantu bakuru abagabo n'abagore hari ibibazo bibaza bakibaza ibibazo bakabura uko babisobanura bagashaka wenda n'imfashanyigisho nk'uko bitubwa bakabura aho ziri, ariko ahangaha tuzageza kugira ngo tubabwire tubasobanurire naho bavana amakuru. Ariko tugende tunasubiza bimwe muri ibyo bibazo bijyanye se uko bakwitwara bitewe n'ikigero bagezemo
ese gusama biba gute ese amakuru bakunda gushukisha abantu ati wenda nkoze iki sinabye byagenda gutya tureba amakuru nyayo kuko akenshi niyo bamwe baheraho bashuka abandi kugira ngo nuko babishimishaho cyangwa bakoresha imbono mpuza bitsina. Urakoze, tukiri kugaruka nyine kuri izi ngingo, reka tuvuge wenda nk'ingingo twaba dusubikiyeho kuko ntekereza ko zizagenda ziba nyinshi uko tuzaya tugenda dukora ibiganiro, ariko tuzarebera hamwe n'uburenganzira bw'umwana. Hanyuma tukavuga tutese mu burenganzira bw'umwana ho ibyo tuzibandaho ni ibiki kugira ngo tubashe gusobanukirwa ku bijyanye n'uburenganzira bw'umwana. Nibyo koko ndi twavuga ku buzima bw'imyororokere ngo tubure kuvuga no ku burenganzira. Aha ngaha ngira ngo tuzibanda by'umwihariko ku burenganzira bw'umwana. Mu Rwanda iyo tuvuze umwana, amategeko atubwira ko ari umuntu wese uri munsi y'imyaka 18. Tuzareba rero uburenganzira bw'uyu mwana, tumubwire, tunabubwira ababyeyi n'abamurera, kugira ngo uriya mwana igihe yabakomerekejwe cyangwa wahotewe n'umuntu wari wese abe yahabwa koko ubufasha cyangwa ubutabazi hakiri kare, cyane cyane ko uburenganzira bw'umuntu usanga burya abantu benshi badakunda kumenya uburenganzira bwabo. Umuntu akaba yahura n'ikibazo runaka ntamenye ko yanahohotewe kandi yakoreye ihohoterwa, cyangwa ugasanga nabo babana barabifata nk'ibintu bisanzwe. Ariko tukavuga tuti uko iteka ry'u Rwanda ribisobanura, rigaha kandi uburenganzira umuntu wese kuva akivuka kugeza ashaje avuye ku isi, tureba ukuntu twakwibutsa abantu uburenganzira bwabo babuharanire babugereho, kandi igihe bwabwa babuvukijwe babe barenganurwa. Ariko noneho ku ngimbi n'abangavu by'umwihariko, ko tubona ko bageze no mu gihe cy'ingorabahizi kandi nta makuru y'ingenzi bafite no gufata icyemezo ugasanga bibagora, anga tuzibanda kubabwira bwa burenganzira bwabo ndetse no kubabwira ko rimwe na rimwe n'igihe babahotewe n'abantu bakuru nabo bafashwa gufata iya mbere bitabaje imwe mu mirongo yagiye ishyirwaho na Leta y'u Rwanda ndetse n'isi yose muri rusange kugira ngo barenganurwe. Angaro tuzagaruka by'umwihariko ku cyakorwa kugira ngo turinde koko k'umwana yavutswe uburenganzira bwe bwo kubaho, bwo kwiga, kugaburirwa, guhabwa ibyo akeneye byose, guhabwa ijambo, kujya mu itorero yifuza n'ibindi byose, gukundwa, gukundwakaza, kugira ngo tureke uyu mwana w'uyu munsi ariwe dutegerejeho ejo hazaza yategurwa neza, tukamutegura neza kugira ngo ibyiza biri kugerwaho ku iki gihe abana turi gutegura bejo hazaza bazabisigasire, ariko bazanarenzeho bafite amakuru ahagije, birwaneho, bubake igihugu, biteze imbere, bajye no kurando mpuzamahanga, babe bashobora guhangana ku isoko ry'umurimo, ku isoko ry'imbaraga, ku isoko ry'ubumenyi, ku isoko ry'ikoranabuhanga, bahangane n'abandi baturutse mu bihugu byose ndetse mu bihugu byateye imbere. Urakoze cyane. Reka dushimire Aniseti rero ku ngingo nkeya tugarutseho, uburyo ki yadusobanuriraga atwereka ibyo tuzagarukaho muri make muri iki kiganiro cyacu isaha y'ubuzima bw'imyororokere. Hanyuma rero Dr. tugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ese kuri intangiriro y'iki kiganiro dutangije kuri Pacis TV, niki wumva wabwira abakurikiye Pacis TV muri aka kanya, ubundi tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu tuzagaruka ubutaha nyine twimbika muri ziriya ngingo zitandukanye nk'uko twagiye tuzigarukaho mu kanya gashize. Ndagira mbanze nshimire ubuyobozi bwa Pacis TV kuba bwarateganyije ko twatangira iki kiganiro, kandi tukagitangira ku itariki 17 z'ukwezi kwa kane, kuko ni no ku munsi mukuru wa Mutagatifu Aniseti. Ngombwa banakwishimira ko ni ikiganiro bazagifashwamo n'impuguke mu buzima bw'imyororokere ufite n'iryo zina ry'umutagatifu wizihizwa ku munsi kiganiro cyatangiriyeho. Aha kandi nkaba naho nashimira abantu bose bazakigira muri uku ikiganiro, ntabwo kizagarukira ku bantu babiri cyangwa ku bantu bane, batanu, batandatu, ahubwo tuzifashisha n'impuguke zitandukanye, zaba izijyanye izo mu buzima bw'imyororokere mu buzima bw'umuntu, zaba izijyanye no kumenya amahame y'amadini n'amatorero atandukanye,
kugira ngo turebe ukuntu twahuza ubumenyi ku buzima bw'imyororokere n'imyemerere ya buri muntu wese kugira ngo umuntu atazajya ahutazwa no kumva amakuru runaka wenda atajyanye n'imyemerere ye ahubwo ahangaha tuzahavana umurongo umugari wo kugira ngo umuntu wese amenye uko yaganira n'undi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere kandi ari umurongo w'imyemerere n'imitekerereze ye. Dr. Reka tugushimire cyane tunakwifurize umunsi mwiza mutagatifu Anicete y'ini Kiliziya Patrice TV televiziyo ya Kiliziya Gatolika reka tukwifurize umunsi mwiza. Murakoze cyane. Hanyuma rero reka tubabwire ko kubwo iki kiganiro nyine tugiye tugaruka kubijyanye n'imyaka itandukanye turareba tugasanga koko ihohoterwa ry'ingimbi n'abangavu ari ikibazo mu gihugu cyacu kuko imibare itwereka ko mu mwaka w'2016 ingimbi n'abangavu bahohotewe cyangwa bagatwara inda zitateguwe n'2019 aho ni mu mwaka w'2016 hanyuma mu mwaka w'2017 n'2017 337. Tugiye mu mwaka w'2018 nkuko imibare ibitwereka turasanga ari 219,832. Twagira mu mwaka w'2019 tukasanga imibare ingana n'515,596 kuzamura. Iyo rero urumva ko ari imibare itandukanye kandi uko imyaka igenda izamuka niko n'umubare ugenda wiyongera bishatse kuvuga ko ni ikibazo kitwugarije koko ari nayo mpamvu y'iki kiganiro kugira ngo turebe uburyo twafatanyiriza hamwe kunguka ndetse no gusobanukirwa byinshi ku bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere turebe uburyo twarinda iki kibazo cy'abana bavuka batateguwe cy'ababyeyi baba ababyeyi navuga ngo imburagihe cyangwa abasore baba abapapa imburagihe turebere hamwe uburyo twabirwanya dufatanyije na Patrice TV. Reka mbashimire mwese twabanye muri iki kiganiro cyacu naho butaha dushimire cyane Dr. Anicete Nzabonimpa ku bisobanuro twagiye tugarukaho ku ngingo zitandukanye muri intangiriro y'ikiganiro cyacu. Dushimire ubuyobozi bwa Patrice TV bwatwemereye gukora iki kiganiro hanyuma dushimire abadufashije baba bakameramani ndetse no mu buryo bwa tekinike nabo bakoze cyane kugira ngo amajwi n'amashusho bitambuke bimeze neza hanyuma namwe mwese mwarimo kurike Patrice TV kubwo iki kiganiro ndabashimiye. Gendwera Beatrice mukomeze kunogerwa na gahunda za Patrice TV amahoro y'Imana bane namwe.